Nojurune ntago byari byoroshye kuko twabonye igihe gito cyane cyo kwitegura ariko tugerageza gukora uko dushoboye kugira ngo umusaruro bigaragaza ko abahungu babikoze neza. Urebye twize ku kintu cyane cya broke biradukundira zigenda neza nicyo gitumye dukora difference ndetse na service zacu nazo zakunze ni ikipe irimo abasore turumvikana harimo umwuka mwiza abayobozi baturi hafi kugira ngo ni iryo banga rya mbere ibindi ni imyitozo ndumva ari ibyo ngibyo uko ari bibiri sinzi nimba twatakaza umwanya wa mbere kuko ngira ngo bazakurikiza uwatwaye etape nyinshi muri eshanu tumaze gutwara eshatu ndumva turi muri pozisiyo nziza yo gutwara rino rushanwa n'ubundi turagumya twitegure kugira ngo na etape zisigaye nazo tuzitsinde.